wasobanura ute ukuntu umuntu yagufata ku ngufu bwacyo ugasubirayo kibagabaga tu busanza wasobanura ute ko wemeraga kuryamana n'umuhungu ngo aguhe 60,000 ariko yakwereka uwo muryamana ngo aguhe 1,000,000 n'igice ukamubwira ko utaryamana n'umuntu kubera amafaranga ko ubwo yashaka amafaranga cyangwa yarakunze umuntu buretse ako kanwe ngo niwe wagaragaye mu bitangazamakuru yivugira ko Ishimwe Dieudonné natareka ko bakorana bazahangana aho niho byatangiye aransambanya mubwira ko mbabaza arekere ariko arabyanga arakomeza bigeze aho ndabyemera ikindi kandi njyewe niwe hari byaduhuzaga kandi nabaga mbimukeneyeho akantu kavuze iki so mu rubanza muho akora volontaire est libre ndabishaka volontaire mbyizanyemo kandi numva nta kimboshye ko kwemera nyine ko ari kuzuye hano urukiko rurimo rurifashisha Canada we n'ubufaransa ubundi muri Canada umuntu yari matere tunda mubwira ati mu Rwanda kwa mubwira ngo ufite amaso nka yinyana muri Canada ntibamureka bavuze ko areba nk'inzu iziyezo exorbite niwo munzani wo muri Canada komeza Ishimwe Dieudonné akaba ahamwa n'icyaha cyo gukoresha VKF na VMF imibonano mpuzabitsina ku gahato ikibazo mfite mu nkuru twasomye ko kwa Ishimwe Dieudonné hagiye y'umuntu umwe nkaba numva abantu hano ari babiri kangwanya ngo turusubike ko ngo tugiye gusubira amatora so mu rubanza muho Ijabo Life Center n'umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaco kubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihanga yikwituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rw'ahahoze gare ya Kacyiru ahorohewe buri wese kuhagera hagamijwe rwo korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba Ijabo Life Center yabafungura ishami mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa wanahamagara kuri 0 7 8 37 30 amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye reka tubahe ikaze nshuti bakunze ibikiganiro cyacu ku karubanda kandi tubashimire ko mukomeze kuba natwe mu biganiro bitandukanye cyane cyane abafatanya bikorwa abaduha inkunga ikosora abanywa ikosora abagura mu electronic store ubundi umuntu wanyoye ikosora ntashobora buryo no kwandika igitabo gishingiye ku nzoga oya nako kugusinda cya gitabo niba atari umwiyamana igitabo kwihohora harimo ibintu bibiri ni igitabo kigamije inyigisho cyangwa kigamije gasopo ariko tuzagisoma sha kare paje zasomwa n'abantu runaka ngo hari icyo bageneye urumva rero muri iyi minsi rero agize ntya nca mu mujyi bisanzwe bityo ngenda umuntu arambwira ati iyo wicaye mba mbona wabuze uko wigira ampa icyo bita akamwariro urabona abagore mwese urabonaka iyo kari mu ntebe muri saro mu rugo uza wambaye hari ukuntu uza wambaye akantu kageza aho abakobwa bageza ugasanga nyoko bukwe asobuka bicaye mu nzu akabibashyiraho utyo twita akabibashyiraho bakakita akamwariro niba uramuzeye aba atakwitayeho cyane areba akavuga atari kuri umukobwa w'umutima yicaye yimanganyije kumbi washyizeho iki nuko ariko badashaka kumwara rero bari fiyeri bambaye neza bameze neza kambarangira aho bashobora kugura utudusego muri saro zo mu rugo urumva mu maofisi noneho ba bantu badashaka gushaka umusego umufata umugongo ngo umukomeze mu modoka dore aka niko nyashyiramo nagahawe n'umubyeyi rero wihangiye umurimo akajya ducuruza mu mujyi rwagati unamuhamagaye rero reka nkwereke umuhamagaye kuri telefoni aradufata akadutunganya wowe ukamubwira uti jyewe ndashaka amabara utukurikije uko mu nzu wawe hateguye sinshyira moto duhita tukugera urabona niyo ugafata umutwe kubera ukuntu kameze gutyo ukumva ubwonko burimo buratekereza nk'iyo bwashyushye
nk'igihe inkuba yagukubitaga bwashyushye ngo yaragukubise zayibarase bamuriya n'umupfube birashaka kuvuga ko wapfubye bura n'umupfube ngo inkuba yaramukubise ntiyashye arahamagara yo kuri 0782 2935 2022 subiramo sa 0782 2935 2023 uyihamagaye aratukuzanira twose amabara atandukanye kandi iki kiganiro ngiye kubabwira tujya gucumbukura urubanza kubera ko twarusubitse kubera imirwano ibera mu burasirazuba bw'iki iyo n'umucamanza ahoraga rusubike rero wowe urubanza nasanze namenye impamvu abacamanza basubika imanza ngaye nguko rero nizere ko mu kanya gatoya muza kuba mugezeyo kugira ngo ntabwo ushobora kumva urubanza ngiye gusoma udafite akagaseko sa yego twagiye ukuntu byatangiye urubanza dukomeje n'urwa Ishimwe Dieudonné alias Prince Kid yego twagiye kuri iyo nomero ugezeho urubamukatiye ko aho turucumbukuri yego bakomeje bavuga ko icyaha cyo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina kidashobora gutangirwa ibimenyetso bishingiye ku gusa ku mvugo za victime abahohotewe cyangwa se wiswe victime banenga imvugo za VMF buri tukiri aho gitifu w'umugabo muri Rulindo ngo yarunguye umwana w'umuhungu jugujugu amuvana Rulindo amuzana kicukiro aza kumwesereza kicukiro akoruba ugasharo arya ugati aka ibintu ntabwo ari by'irwanda nizere ko ibi bintu ari inkuru gitifu kandi banamugana baguha gitifu kuyobora umurenge utagira urugora ibyo ntacyo bitwaye ariko icyo nshaka kuvuga ibi bintu bize kuba inkuru buriya hari ukuntu tugira inkuru ariko ibi bimpamo buriya gatwe tugira inkuru ntabwo tugira impamo oya umusaza wari minisitiri w'ububanyi n'amahanga hano umunyamakuru agiye ati nyakubahwa honorable uravugisha ukuri kw'imana ntangabo n'intuza biri mu ntuza kugira ngo bigire ati nkubwije ukuri kw'impamo ko haziri hano rero njye ngiye kubabwira inkuru ariko hano twe turasoma impamo twagiye impamo y'umucamanza yego banenga bo ni ba preside baburana imvugo za VMF bibaza ibibazo bikurikira baragiraga bati mbese umukobwa yasura umuhungu icyumweru cyose bararana afite telefone ye nta muntu wamufungiranye yarangiza ngo yamufashe ku ngufu urumva yaramushukaga hano mwibuke ko harimo gushuka harya baramushuka byajemo ra ukoresha uburiganya oya niba ari ubukene urumva ntaho kurara yarafite agomba kurara icyumweru komeza wasobanura ute ko wasuye umuhungu akaguha ibiyobyabwenge kandi udasanzwe ubinywa kandi nawe atabinywa ariko akakubwira ngo ubinywe wenyine ukabyemera kandi uri umukobwa mukuru yaramushukaga kubera ko yari umukene wasobanura ute ukuntu umuntu yagufata ku ngufu bwacyo ugasubirayo n'ejo wundi ukongera uko buretse dutangire kongera ntibyari icumi ukongera ubwo bibaye gatanu ukongera jugujugu kibagabaga tu busanza komeza kubyemera keretse ku muntu utazi icyo gufata ku ngufu icyo ari cyo ku gitsina gore wasobanura ute ukuntu umuhungu utasabye yaguha amafaranga yo guhaha ukemera warangiza uti yagufashe ku ngufu yamusabye amafaranga yo guhaha aremera tiyarangiza ngo amufashe ku ngufu wasobanura ute ko umuntu wavuga ngo umuntu yagufatiranye n'ubukene muri covid-19 ngo kuko nta byo kurya wari ufite mu gihe ku tugari n'imidugudu batangaga ibyo kurya ku batishoboye hano umucamanza aje gusanga iby'umudugudu bitari bihagije komeza wasobanura ute ko wemeraga kuryamana n'umuhungu ngo aguhe 60,000 ariko yakwereka uwo muryamana ngo aguhe 1,000,000 ukamubwira ko utaryamana n'umuntu kubera amafaranga buretse ako kantu bantu baguze ka gasego kariya gafata mu mugongo cyane cyane abasaza n'abakecuru hanyuma n'inkumi zitagira akabuno buri ugashyira hasi ngo akabuno kadashyuha hari abantu urabona hari ahantu bambwiye ngo gatanga ubufasha oya hari ahantu ngo bajya bakagukorera massage ndavuga mu ijabo noneho ngo ukajya wicara ikibuno kikamera gityo
urabibona kikaba cyavuyeyo hakurwandiko ni nkuru kwa pahuro pe urumva eh hari umuntu wa miliyoni yanze kuryamana nayo ngo amuhe miliyoni ari ku rukiko ruje gusanga kubera ko yarakeneye 60,000 byo guhaha yarabyemeye we yanze ahanze miliyoni n'igice yemera 60,000 by'umusoro urumva nyine umucamanza yemeje ku cyaha cyabaye ariko kuko twe tuvuga inkuru tutavuga impamvu kuko ubwo yashaka amafaranga cyangwa yarakunze umuntu bari kundani harimo ikindi kintu kirenze amafaranga komeza twe kurenga ku by'umucamanza yavuze ku byerekeye bivugwa n'ubushinjacyaha ko imvugo z'abitwa TGK TBF TTF ari ibimenyetso byunganira imvugo za VMF wo nguwo nyine wafashwe ku ngufu gutyo Ishimwe Dieudonne n'abunganizi be bavuze ko ubushinjacyaha bwirengagije ko umutangabuhamya ari umuntu wahagaze kubyahamya wabibonye cyangwa wabyumvise biba ko nyamara TGK na TBF na TTF bahuriye ku mvugo ko babimenye babibwiwe nuvuga ko yahohotewe ari uwo nguwo nyine n'ubundi uvugwa n'umushinjacyaha VMF ko rero badakwiye kuba batanga buhamya kuko bavuga ibyo babwiwe batahagazeho inararibwiye ziremerwa kuba batanga makuru hano se ko barimo nk'abatanga buhamya ubwo nibyo umva nibyo bakiritikaga ubwo umucamanza ni inararibwiye yahindutse inararibonye urumva nk'ejo bundi Rayon Sports yaravugaga ngo yari penalty ariko ko umucamanza atayitanze ntabwo ariyo ndavuga rubitire banavuze ko ikindi giteye impungenge nuko TGK yifashishijwe mu kugambanira Ishimwe Dieudonne ngo kuko ariwe wagaragaye ko ariwe uri inyuma y'aka kagambane kose kakorewe Ishimwe Dieudonne bitewe nuko ariwe watangiye ikirego abiswe ko bahohotewe kandi bose ari bakuru we kandi ntago yahohotewe Bantu mwese mwifuza kugura ibintu byiza byizewe kandi by'umwimerere bivuye mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuyapani, Ubushinwa, Turukiya, Ubuhinde ndetse na Dubai. Kuri ubu biroroshye cyane, gana Global Shippers Rwanda ikugezeho icyo wakenera cyose, yaba kuri Amazon, eBay, Alibaba ndetse n'andi masoko mpuzamahanga yose. Umwihariko wacu nuko yishyura 50% nk'avance andi 50% sigaye ukazayishyura icyo watumije kikugezeho ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri izo telefone niwe ubushinjacyaha bwagaragaje ko yabahaye message zishinja Ishimwe Dieudonne zitagaragaye muri telefone ye izo message najya nzibibutse ntago zigaragaraga muri message ya Ishimwe Dieudonne zinagaragara muri message yazoherereje wazohereje yego nyine ntizigaragara mu mpande zombi wahohoteye ngo niwe wagaragaye mu bitangazamakuru yivugira ko Ishimwe Dieudonne natareka ko bakorana bazahangana kandi ko yavuze ko atazi VMF wawo nduvuga ko yagiye kubera ubukene ariko ubushinjacyaha umufata nk'umutangabuhamya bavuze kandi ko TGK na TBF na TTF batigeze baba batangabuhamya mu rukiko rwisumbuye rumwe rwamugize umwere baje bushya bakaba batumva impamvu aho hirya biswe abatangabuhamya batanga ubuhamya bwunganira imvugo z'uwahohotewe nawe batemera ko ari victim kuno mushinjacyaha uko urukiko rubibona abari zanyu sa ha handi babishyushye neza ubu rero tuje uko inkiko rugira rute impamvu ikuri impaka kuri iki kibazo gishingiye ku kumenya niba harabayeho imibonano mpuzabitsina itumvikanyweho hagati yuregwa na VKF na VMF harebwa niba imvugo z'abahohotewe zashingirwaho nk'ikimenyetso gishinja uregwa icyaha ndetse ko kumenya niba hari ibimenyetso byunganira imvugo zabo hano umucamanza agiye kureba ibi bintu ikibazo gisa n'iki cyakemuwe mu rubanza RPAA nyine 00441 2022 akabago CA rwo kuwa
29 z'ukwakena 2022 aho urukiko rw'ubujurire rwasesenguye ibiteganywa urukiko rw'ubujurire n'uru n'ubundi barimo Court of Appeal oya eh rw'ubujurire rw'isumbuye urukuru ruri hejuru rw'ubujurire eh ah rwasesenguye ibiteganywa mu ngingo ya 48 y'itegeko nomero 0/2019 ryo kuwa 19 z'ukwakena 2019 ryavuzwe haruguru ingingo iteganya ko umuntu wese wagize uruhare mu gikorwa mwikorwa ry'icyaha cyangwa wakorewe icyaha ashobora kumvwa nk'umutanga buhamya maze rutanga umurongo ko nta cyabuza urukiko gushingira ku mvugo z'uwakorewe icyaha n'izabatanga buhamya mu gihe uregwa atagaragaza inenge zatuma zidashidikanywaho muri uru rubanza hakaba hagomba no gusuzumwa niba inenge zivugwa n'uregwa ku mvugo z'uwitwa ko yahohotewe n'izabatanga buhamya zifite ishingiro ubwo zazindi zataye ishingiro zimwe zose yarondoye ngo wahamye ute wagira ute wagira ingingo y'134 y'itegeko nomero 68 ya 2018 yo kuwa 30/8/2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange igira iti umuntu wese ukoresha undi kimwe mu bikorwa bikurikira nta bwumvikane bubayeho akoresheje imbaraga iterabwoba uburiganya ububasha mufiteho cyangwa abikoze ku bw'intege nke z'uwakorewe icyaha abakoze icyaha gushyira igitsina bya bindi byose bavuga mu itegeko gushyira igitsina mu kibuno cyangwa mu kanwa n'undi muntu gushyira urugingo urwarijwe rwose mu mubiri w'umuntu cyangwa ikindi kintu icyo ari cyo cyose mu gitsina cyangwa mu kibuno n'undi muntu komeza urukiko rusanga ingingo y'134 idatanga ibisobanuro ku bigomba gufatwa nk'imbaraga iterabwoba uburiganya ububasha ku muntu ku wundi cyangwa se gufatirana umuntu ku bw'intege nke kandi ari byo bigaragaza ko nta bwumvikane bwabayo bikaba rero ari ishingiro ry'umucamanza ari ishingano z'umucamanza gusuzuma ubushishozi ibisobanuro n'ibimenyetso biba byatanzwe kugira ngo hatangwe ubutabera kuba ibigize icyaha cyo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina bidafite ibisobanuro bihagije mu itegeko kugira ngo hemezwe ko nta bwumvikane bwabayeho mu gukora imibonano mpuzabitsina si umwihariko w'itegeko ry'u Rwanda gusa kuko no mu gihugu cy'u Faransa ayo magambo akoreshwa mu itegeko mu kugaragaza ko nta bushake bwabayeho asobanurwa n'inkiko ayo magambo nyine akoreshwa mu itegeko asobanurwa n'inkiko abahanga mu mategeko basobanura ko ububasha umuntu afite bushobora kuba bushingiye ku mategeko cyangwa se ku mibanire y'abantu autorité de droit ou de fait abandi bagasobanura ko kwemerera undi gukora imibonano mpuzabitsina bigomba guturuka ku bushake bweruye bw'umuntu nta yandi mayere byinshi inyuma yakurura uko kwemera kundi cyangwa yatuma ubisabwa apfa kwemera accord volontaire et libre abandi bagasobanura ko impamvu hari amategeko abuza imibonano ishingiye ku gitsina ku bantu bamwe ari uko hari igihe kwemera ku ruhande rumwe muri ibyo bihe kudashoboka kuko adashobora kwigenga byuzuye cyangwa se akaba yakwemera iyo imibonano mpuzabitsina kubera ko ububasha ubimusaba amufiteho babivuga muri aya magambo Laws that prohibit sexual conduct between people in certain relationships are based on the rational iyo ni ntuzangira ngo barayivuga baravuga ibyo urukiko rundi rwemeje hano nanye mfite igitabo kinini cyo muri Canada mu gihugu cya Canada ho kugira ngo bimenyekane ko habayeho ubwumvikane mu gusuzuma niba harakoreshejwe imbaraga iterabwoba uburiganya ubasha n'ibindi ntiharebwa gusa niba harabayeho ubushake bwo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ahubwo hanarebwa niba koko uwo koko kwemera ku ruhande rwuzuye mu gihe haba harabayeho kwemera
bigakomeza bikaza nyine ayo mvuza bishyize mu gifaransa mu cyongereza bakavuga ko niyo umuntu yaba asa nuwemeye gukora imibonano mpuza bitsina hagomba gusuzumwa niba uko kwemera kuzuye kuko itegeko riteganya ibihe ko kwemera kutemerwa ibihe uko kwemera kutemerwa kuko hari igihe urega ashobora gupfa kwemera cyangwa se ntanahakane nushinjwa kubera impamvu zitandukanye zirimo ubasha umuntu afite kuwundi ko rero icyo gihe umuntu atagomba gufatwa nk'uwemeye hanza ko kwemera kubwo kurimo ingufu kwinshi ndetse umushingamategeko w'igihugu cya Canada ateganyije mu itegeko ibihe ubwumvikane bushobora kwemerwa mu gihe cyamara bisa nkaho habayeho ubwumvikane biturutse ku bihe uko kwemera kuba kwabayemo nk'igihe umuntu aba yakoresheje ububasha mufiteho ububasha icyamukeneye ubwa buriganya n'ibindi komeza mu rubanza rwa ariko aha ngaha uyu mushinga mate aso hari umunzano upimo ubwemere hano urukiko rurimo rurifashisha Canada ubundi muri Canada umu we n'u Faransa ubundi muri Canada umuntu yari matere tunda mubwira ati mu Rwanda kwa mvuga ngo ufite amaso nka yinyana muri Canada ntibamureka bavuze ko areba nk'inzo iziyezo exorbite je fose we bamujyana ku rukiko kumutesha agaciro wari umuntu kumugize inka oya abavuga ndi nk'uko bavuga mu kinyarwanda ngo maso y'inyana oya yamubwira ati je wungize inka nari umuntu komeza mu rubanza rwajuriwe mu gika cya 40 urupapuro rwa 12 urukiko rubanza rwagaragaje ko ukuri kugomba gushingirwaho mu rubanza ari ukugaragarira mu nyandiko Vicky F yikoreye imbere ya notaire ngo kuko ari kuri ariko kuri yemera kandi yagaragaje urukiko ko igihe yazabazwa nk'umutangabuhamya mu rubanza rwirengagiza ko mwibazwa rye mu bugenzo cyako itariki 14 z'ukwa 5 2022 Vicky F yivugiye ko Ishimwe Dieudonne yamuhohoteye kuko nta bushake bwe bwarimo aho yabivuze muri ayo magambo agira ati impamvu mbyita ko yamuhohoteye nuko nta bushake bwanjye bwabagamo yabaga mfiteho power akaba ari nkazo yakoreshaga kugira ngo ibyo bintu bibeho power nzinsomere zirimo yanditseho ijambo power kubwo gutinya ibyo yankoreshaga byose nkabikora aho niho byatangiye aransambanye mubwira ko mbabaza arekere aho ariko arabyanga arakomeza yagize nabi nabitewe nuko yabinsabye kenshi bigeze aho ndabyemera kandi karakiteri ye ijambo ryiswe ngo yabinsabye kenshi ngeze aho ndemera ko kwemera nyine ko ari kuzuye niwo munzani wo muri Canada komeza ngo nabitewe nuko yabinsabye kenshi bigeze aho ndabyemera kandi muri karakiteri ye ya intimidation yatumye mbikora ikindi kandi njyewe niwe hari byaduhuzaga kandi nabaga mbimukeneyeho akantu kavuze iki kavuze ko umucamanza yasanze ko idiye yarakoze icyaha wasomye urubanza ngo kandi nabaga mbikeneyeho soma urubanza kangwa njya ngo turusubike ko ngo tugiye gusubira amatora soma urubanza muhuru izi mvugo rero za Vicky F zikaba zumvikanisha ko Ishimwe Dieudonne yamukoresheje uzisesengura ngaho kwa kuvuga tishati naje nambaye yari umukara ariko ngeze aha ibashokora tishati sindi kubabeshya simbabeshya izi mvugo za Vicky F zikaba zumvikanisha ko Ishimwe Dieudonne yamukoresheje imibonano mpuzabitsina nta bwumvikane bubayeho ahubwo bitewe n'igitinyo yari amufiteho mu gutinya kubura ibyo yari amukeneyeho gutinya gutakaza inyungu babishyize mu dukubo bituma ahitamo gupfa kwemera VBF nawe yagaragaje imyitwarire ya Ishimwe Dieudonne ko kwitwaza ububasha yari afite ku bakobwa bitabira ishanuro rya Miss Rwanda imyitwarire yatumaga bemera gukorana nawe imibonano mpuzabitsina ariko mu by'ukuri nta bushake bw'abaga burimo aho yagize ati ubona huye n'utabasha guhagarara mu nshingano ze neza yamukoresha mu buryo bumwe cyangwa ubundi bitewe n'umuntu uwo ari we kandi nuko yihagazeho
nubwo biba bitoroshye nk'umuntu muzakorana kandi anagufasha mu byo wiyemeje gukora. Urukiko rurasanga isesengura ry'urukiko rubanza ku cyifuzo cya VMF rigaragaza ko aho gusesengura imvugo za VMF ngo rubihuze na kamere y'icyaha cyo gukoresha undi muntu mpuzabitsina ku gahato hakoreshejwe kumufatirana ku bw'intege nke. Rwafashe ahubwo VMF nk'uwemeye gukora imibonano mpuzabitsina na Ishimwe Dieudonne, nyamara urukiko nirwo rugomba kugaragaza ko imyitwarire y'uwahohotewe igaragaza kwemera kuzuye cyangwa kutuzuye kwa victime nyine nk'uko byasobanuwe haruguru kuri VMF. None urukiko rusanga isesengura ry'urukiko rubanza rigaragaza ko rwafashe nk'ihame ko guhakana icyaha kwa Ishimwe Dieudonne ari ikimenyetso kimushinjura icyaha, maze rufata ko iby'ubushinjacyaha bwaregeye bitandukanye n'ukuri kw'ibimenyetso bwatanze, bigaragaza ko rutasesenguye bihagije ibimenyetso ngo rubihuze na kamere y'icyaha kiregwa Ishimwe Dieudonne. Nkiraha gusesengura ibimenyetso cyangwa gusesengura ubuhamya, hari ibimenyetso byaje so simbye ubuhamya muri urubanza, harimo ubuhamya nta bimenyetso. Nta bimenyetso urubanza rufite ibimenyetso. Hari ibindi twumvise raka dusome na turabigeraho. Urukiko rukaba rwari rukwiye gusesengura ibimenyetso byose byatanzwe kimwe ku kindi mu kugaragaza ko nta bwumvikane bwabayeho hagati ya Ishimwe Dieudonne na VMF. Nk'uko byagaragajwe haruguru kuri VMF, imvugo z'uwahohotewe ni kimwe mu bimenyetso bihamya uregwa icyaha ni ikimenyetso. Yego. Cyo gusambanya undi kugahato. Imvugo ni ikimenyetso. Ndagira ngo bavoka mwese aka cyane kimenyetso kigira imvugo igiherekeza isobanura. Imvugo ni ikimenyetso. Abandi bavoka bunganira abandi bantu. Mudufashe imvugo zige z'ibimenyetso bituma umuntu arenganurwa cyangwa kimuhama. Nyamara mu gika cya 47 cy'urubanza rwajuririwe, urukiko rwavuze ko kuba ibijyanye n'ikimenyetso cy'ubushinjacyaha bushingiraho buvuga ko VMF yakorewe icyaha cyo gukoreshwa imibonano mpuzabitsina ku gahato aricyo mvugo ze, ko imvugo ze ari amagambo agize ikirego cye, ariko ko atari ikimenyetso ngo kuko ibimenyetso byaba, ahubwo ikiza kigaragaza niba ibyo avuga byarabayeho koko. Hano uyu mucamanza wa kabiri avuga ko uwa mbere yavuze ko ari imvugo gusa, uyu ariko akavuga ngo ni ukureba niba imvugo ze koko zerekana ko icyaha cyabayeho. Habuze n'umuvuga igihe nari ndiyo ngo kananga ngo ndibuka ko uwo munsi nahamagaye na runaka. Oya, ko bikimenyetso yajyagayo ntawe bibwiye. Aha bikaba byumvikana ko urukiko rubanza rutahaye agaciro imvugo za VMF yavuze mu gihe cy'iperereza, nyamara nazo ari ikimenyetso ku cyaha gishingiye ku ihohoterwa rishingiye ku gitsina, kandi ntabwo urukiko rwitaye ku ihame ry'ubwisanzure mu itangwa ry'ibimenyetso mu manza nshinja bya, ahubwo rwagaragaje ukwivuguruzaho rwavuze ko amagambo ya VMF atari ikimenyetso, kandi ruvuga ko ubuhamya bw'uwakorewe icyaha buba bugomba gusesengurwa nk'ibindi bimenyetso. Reba igika cya 50 cy'urubanza rwajuririwe. Ndetse urabona ibimenyetso byunganira imvugo za VMF ariko rurabyirengagiza, aho igika cya 49 rwagize ruti, nubwo bigaragara ko haba hari ibimenyetso byari kunganira mu kugaragaza ko icyaha cyabayeho bitatanzwe hadashingiwe ku magambo ya victime atavugwaho rumwe, kandi ari nayo ubushinjacyaha busubiramo, ni icyuho gituma haguma kugushidikanya kuba avuga ukuri uwariwe. Ego, urukiko rusanga nanone hari imvugo z'abatangabuhamya babajijwe bemera ko Ishimwe Dieudonne yahohoteye VMF. Muri abatangabuhamya harimo TGK wasobanuye ko VMF mu mwibuke niwe watanze ikirego kiturimo dusoma. Hariyo ngo natagira tuzagira. Niwe watanze ikirego. Wasobanuye ko VMF yamuganirije amubwira ko Ishimwe Dieudonne yamuhohoteye.
hari ndi witwa TBF nawe wasobanuye mu nyandiko ko VMF yamuganirije yamubwira uburyo yahohotewe na Ishimwe Dieudonné, ndetse n'undi witwa TTF nawe wavuze ko yaganiye na VMF amubwira uburyo yahohotewe. Izi mvugo zikaba zifite agaciro nk'ibimenyetso bishimangira imvugo za VMF. Byongeye kandi urukiko rurasanga isesengura ryakozwe n'urukiko rubanza mu gika cya 50 cy'urubanza rwajuriwe mu kudaha agaciro imvugo za VMF mu gihe cy'iperereza rigaragaramo inenge z'uko umucamanza atasobanukiwe neza ibigize icyaha cyo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato nk'uko biteganywa mu ngingo y'134 itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Kuko kuba VMF ari mukuru si ikimenyetso kigaragaza yuko yumvikanye na Ishimwe Dieudonné, kuko n'ubundi icyaha cyo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato gikorerwa umuntu mukuru, kandi umucamanza yagaragaje ko kwemera gukora imibonano mpuzabitsina kwa VMF kwabaga gutewe n'indi mpamvu mudukubo ko ibyo yakorewe byabanzirizwaga no kugira ibyo ahabwa cyangwa yizezwa. Ibi bikaba byumvikanisha ko umucamanza yemeye ko igikorwa kigize icyaha cyabayeho acte materiel, ikibazo cyari gisigaye ugeze ku kibazo cyari gisigaye urabona ngo umuntu yaraha nyine baramubwira ati rero muvandimwe twaryamanye ibintu byari amahoro ariko ntugire umuntu ubwira ko twaryamanye kuko kirazira bamenye ko twaryamanye hatumva abugurumestirira ati ibi bintu byiza wangiriye nabicecika aramanuka yikoza muri karitsiye ati habari si covid nti muzuri mwa ati ibintu ugurumestirira nkoreye bati bikize umeze ati ceceka atari ibintu byiza unkoreye nabicecika ayiwe na ubwo bugumesera muri nyuma mubaza ati ni ibiki nati ari aticeka ariko ati atari ku muntu yakugirira neza aho gaceceka ati bigenza bitatse ati bintu byari bitangaza hano rero nundi wicyabayeho bamuhaye ibyo yarakeneye ariko yanga guceceka komeza. Ikibazo cyari gisigaye kikaba cyari kugaragaza uburyo bwakoreshejwe kugira ngo hemezwe ko nta bwumvikane bwabaye hagati y'uwahohotewe n'uregwa mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ku gahato. Ibi umucamanza yemeye ko byakozwe ubwabyo bigaragaza ko kuri VMF kwemera gukora imibonano mpuzabitsina na Ishimwe Dieudonné kutari kuzuye nk'uko umunyakanada yabipimye bituzuye kuko kubyemera byatewe n'intege nke cyakwindi bavuze hari intege umuneke n'ubushobozi intege nke kuko nta mafaranga yagiraga yanga miliyoni yemera 60 kandi abantu mukibuka iryo vunjisha ko ribusanye n'iry'inyamasheke inyamasheke bari abambere bivuze rero ko bitari bihagije kugaragaza gusa ko VMF yemeye gukora imibonano mpuzabitsina n'uyu mugabo, ahubwo urukiko rwagombaga kureba niba ukwemera kubikora kwari kuzuye accord volontaire et libre ndabishaka volontaire mbyizanyemo kandi numva nta kimboshye libre. Yumvikana rero ko uyu mucamanza byumvikana rero ko uyo iyo umucamanza ashishoza neza yajyaga kubona ko VMF yagaragaje mu mvugo ze ko ubwa mbere yatangiye gukorana imibonano mpuzabitsina na Ishimwe Dieudonné akoresheje uburiganya abanje kumuha ibimushindisha ubundi bikorwa mu bihe bidasanzwe bya guma mu rugo abana na musaza we hari ibintu bidasanzwe ntabwo babyise ibihe bidasanzwe ariko byari guma mu rugo abana na musaza we nta kazi bafite maze Ishimwe Dieudonné amufatirana muri izo ntege nke z'ubukene akeneye kubaho na musaza we amugenera amafaranga mutunga amwizeza kuzamufasha no kubona amafaranga y'ishuri ibyo VMF yasobanuye muri ya magambo. Mu byukuri icyo nabivugaho nuko yansambanyije ubwa kabiri n'ubwa gatatu akoresheje amayeri yuririye ku ntege nke zanjye hashingiwe rero ko VMF yari mu ntege nke. Ibi bintu babyita mu ntege nke abakene mwese b'abanyantege nke ndabasuhuza ariko habayeho
nyamaswa nyine zino zirya ibyatsi ngamatwarateye ngano hasigaye ubwatsi hari kora batware zemera kujya kurishayo hataha nkenye birumvikana ngo zari gemuye cyangwa oya batware yarazishe kugeza ubaho urubanza rugeze ariko hashimwe Yesu ko twabanyantegenye adukomeza mu bihe bikomeye kandi yo ngo dutunze abagize gute kandi tugatungisha benshi hashimwe Yesu watumye dukomera mu bihe by'integenye koko reka nsubira inyuma hashingiwe rero kuri VKM yari mu ntege nke no kuba hari ibyo yashakaga kuri Ishimwe Dieudonné urukiko rusanga kwemera kwe kudafatwa nkaho kwari kuzuye umunzano uteye uyu ni wamabuye cyangwa n'urushinge wamabuye nawe nabonye urimo buriganye batero baterekaho bancanga simenyesha ahubwo yemeye gukora imibonano mpuzabitsina na Ishimwe Dieudonné agamije kurengera ubuzima bwe no kugera ku nyungu yashakaga kuri Ishimwe Dieudonné bantu mwirinda abantu bemera bashaka inyungu kuko umucamanza anakonfirmye ko umuntu yemeye kubwa inyungu birangira wakoze icyaha numvise mukanwa ngo kane nanjye nabaga mbimwe hari ibyo mukeneye ariko hano ndabwirira abantu impamvu nsomye urubanza rwose ndagira ngo mwumve ibigize ibyaha kandi twirinde ibyaha bagabo basore covid ntihagire benshi bagabo basore bagore namwe bakobwa ejo umunsi umusore yasesekaye mu rukiko akurega ko wamufashe ku ngufu kubera ko atari afite akazi ukamugira inshuti kuko nawe yagushakagaho akazi akemera ubushuti bugacya agasanga bitari byuzuye azakujyanayo umunzani mu rukiko sasa ugezemo uwamabuye rero urukiko rusanga imvugo abahohotewe bavugiye mu nzego zishinzwe iperereza nikurikirana cyaha zigomba guhabwa agaciro nk'ikimenyetso kigaragaza ko nta bushake bwuzuye umunzani uteyemo bari bafite mu gukorana imibonano mpuzabitsina na Ishimwe Dieudonné nk'uko ndetse n'abahanga mu mategeko babisobanura mu mvugo z'uwahohotewe ari ikimenyetso cy'ingenzi gishobora kunganirwa n'ibindi bimenyetso bishingiye ku buryo guhuza ibitsina kwabayeho ibi ni nako byemejwe mu rubanza nomero RPAA 011 RC rwaciwe n'urukiko rw'ikirenga kuwa 13 z'ukwa 11/15 haburana ubushinjacyaha na Ngurinzira tugende bityo rero Ishimwe Dieudonné akaba ahamwa n'icyaha cyo gukoresha VKF na VMF imibonano mpuzabitsina ku gahato ikibazo mfite mu nkuru twasomye ko kwa Ishimwe Dieudonné hagiye y'umuntu umwe nkaba numva abantu hano ari babiri ariko ngo hari wa wundi wo gusindishwa VKF none se siwe wa wundi wagiye mu rugo wahereye kisobanura rwose VMF we byasobanutse ahubwo wo wundi babimukoreye bate nsomera n'uwo bapimye imibyo byo bwenge bakabibura oya soma sa nyine ubwo cyamuhame wowe kiramuhame yego wowe cyo cyumvikanye komeza tujye ku kindi cyaha gusaba cyangwa gukoresha ishimisha mu biri rishingiye ku gitsina nka kimwe mu bigize icyaha cya ruswa nyine a icya cy'ubushinja cyaha bwavuze ushinja cyaha bwavuze ko umucamanza atahaye agaciro ibimenyetso byatanzwe kuri iki cyaha ahubwo ahagaciro ibimenyetso by'uregwa bishidikanywaho aho bwanenze bikubiye mu gika cya 57 cy'urubanza rwajuriwe buvuga ko ibisobanuro by'umucamanza biri muri icyo gika bigaragaza ko yahuje icyaha cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato n'icyo gusaba cyangwa gukoresha ishimisha mubiri abifata kimwe nyamara ibyaha bitandukanye bunavuga ko umucamanza yagombaga gusesengura buri cyaha ukwacyo kuko nibigize buri cyaha bitandukanye kabone niyo ibimenyetso kuri buri cyaha mu bigize ibyo byaha bihura bwavuze kandi ko ibimenyetso bigomba guhura kuko ni imvugo z'abatanga buhamya kandi bavuga ku kintu kukibagira ukwacyo ngo bwavuze kandi ko isesengura ry'ingingo ya gatandatu gika cya mbere mu itegeko nimero 54 2018 ryo ku itariki 13/8/2018 byerekeye kurwanya ruswa rigaragaza ko mu bikorwa bigize icyaha
iyo ingingo ihana harimo gusaba gukoresha imisha mubiri ishingiye kugitsina kugira ngo hakorwe igikorwa busaba ko ibyo umucamanza yasobanuye kuri Vicky F ko yaba yarashinjuye Ishimwe Dieudonné byakurikizwa no kuri iki cyaha hitawe ku bisobanuro byatanzwe ku cyaha cyo gukoresha undi mirongo z'ubutsina ku gahato unavuga ko ibisobanuro byatanzwe na VMF byerekana ko ubwumvikane bw'ibyo yahabwaga cyangwa yizizwa mbere yo gusambana na Ishimwe Dieudonné bigaragaza imikorere y'icyaha cyane ko umucamanza ubwe yemera ko uregwa hari ibyo yizezaga VMF amafaranga yo gukomeza kwiga ndetse no gusubira muri Miss Rwanda 2021 uyu ngwe VKF yara ubwo ntiyabitsindiye akabona gukorana nawe imibonano mpuzabitsina yego uwo muntu wa kabiri urangije icyo gikatavuzwe sibyo hakomeje kumvikana umwe wari bujye muri Miss Rwanda uwo ngwe VMF VKF we ntabwo batubwiye aho bamusambanyirije oya haraho wari wabona kansoma iki gikaba ariho nsohoreza Benja asanga araho ngaho imyiregure ya Ishimwe Dieudonné kuri icyo cyaha Ishimwe Dieudonné n'abunganizi be bavuga ko bivugwa n'ubushinjacyaha ko ibikorwa bigize icyaha cyo gusaba cyangwa gukoresha inshimisha mu bishingiye ku gitsina ari nabyo bigize icyaha cyo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato atari byo ngo kuko mu cyaha kimwe haba harimo ubushake mu kindi harimo agahato nta bushake ku gitsina ari kimwe mu bigize ibyaha bya ruswa ku buryo Ishimwe Dieudonné akurikiranwaho wenyine abavugwa ko bamuhaye ruswa y'igishimisha mu biribo ntibakurikiranwe ko ari ikimenyetso kigaragaza ko ubushinjacyaha ntabwo nabwo bubizi neza ko icyo cyaha kitabayeho uretse gato hano umwavoka aravuga ngo iyo iki cyaha cyaruswa kimubaho urumva bavuga ko hari ibyo bakeneye iyo donara akaza akabibaha nabo bakamuha ruswa y'igitsina avuga ko iki gikorwa iyo kiba bombi bari gukurikirana kuko ntibatanze amakuru igihe basabwaga ruswa ubwo numva ngo batahuwe ko habayeho ruswa niba ari ibyo ibyishingiho cyose ariko bakurikiranwa bombi keretse yatanze amakuru ajya gutanga kimwemeje rero mwahana bose kuri ruswa ego kitabayeho bakanavuga ko ibyo bishimangirwa nuko nta kimenyetso cyemeza ko habayeho isezeranya ko nta cyemezo ko Ishimwe Dieudonné yaryamanye na VMF cyangwa VKF ko nta kigaragaza ko Ishimwe Dieudonné yasabye cyangwa yahawe inshimisha mubiri ko nta shingiro nta nshingano Ishimwe Dieudonné yari afite yaba yarirengagijwe gukora akazikora ari uko ahawe inshimisha mubiri na VKF cyangwa VMF ubwo iyo ni ruswa y'igitsina uva ngo kumugaburira ntabwo ari wari ubitegetswe ku buryo agomba kubanza kuryamana nawe kugira ngo akunde arimuhe ko VKF mu nyandiko mvugo yasinyiye imbere ya noteri yavuze ko nta ruswa yatanzwe cyangwa yatanze yatswe cyangwa yatanze ko nta kimenyetso kigaragaza ko Ishimwe Dieudonné yatse yemeye cyangwa yasezeranyije VKF cyangwa VKMF ikintu icyo ari cyo cyose mu gihe yaba yararyamanye nabo kandi ko umushinga bavuga ko VKF yatangiye inshimisha mubiri kugira ngo Ishimwe Dieudonné akomeze awukurikirane ntiwigeze ubaho usibye no gukomeza bakomeje bavuga ko nta hantu mu mabazwa yose ya VKF bagaragaza ahantu avuga ko yaryamanaga na Ishimwe Dieudonné kugira ngo akomeze gukurikirana umushinga we ko kwiyandikisha ari online buri muntu wese ashoboye kandi yujuje ibisabwa yiyandikishaga bibaza niba bibaye ari ibyo ko umuntu usabye amafaranga y'ishuri
atari umubyeyi utanafite inshingano zo kwishyura akagusaba kubanza kuryamana nawe niba yaba ari ruswa cyangwa byaba bibaye kwigurisha kuba ibyerekeye ibivugwa n'ubushinjacyaha ko umucamanza atahaye agaciro ibimenyetso bwatanze ku cyaha cyo gusaba cyangwa gukoresha inshimisha mubiri rishingiye ku gitsina ko ahubwo agaciro ibyuregwa bishidikanywaho ishimwe Dodoni n'abunganizi be bavuze ko ubushinjacyaha bwananiwe gufata icyemezo cyo gushinjura ishimwe Dodoni kubera ko butigeze bugaragaza ikimenyetso na kimwe bwatanze kirengagijwe dushoreje ha urubanza n'ukurumeza ariko urubanza rurakomeye mwokacwa mwasigaye oya hasigaye imigika uzi ikintu gihari abantu nibagure ka gasego bita umugongo numero barayibuka se Minani biri samvugira vuba vuba 35 sa oya samarandagi nyifatiye mu kirere ni 8 biri yeze ko 8 biri 29 29 35 23 mugure ka gasego kugira ngo umugongo ukomeze umere neza akaba kwita gaki akashwa akamwariyo akamwariyo abantu mwese nako mushaka kumva urubanza aka kantu katarimo umugongo kanipa neza gusa ayiwe tata we nitwaye dushize feel comfort ayiwe twaye dushize pe nawe nkuko nshuti bakunze reka tubashimire kandi dushime ko mukomeje kuba natwe muri ibiganiro uru rubanza turacumukura ku munsi wejo reka tubashimire mugira ibihe byiza